ry'Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro muri Sanga, mbifurije gutangira umwaka wa 2021 mu mahoro n'amahirwe. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye gusubira inyuma twibukiranye ibice bimwe by'ingenzi byaranze iyi kiganiro kuri kudeta yabaye mu Rwanda mu mwaka wa 1973, ikavanaho ubutegetsi bwa Nyerere Kayibanda igashyiraho ubwa General Juvenal Habyarimana. Yakozwe mu ijoro ry'itariki ya 4 ishyira ya 5 y'ukwa 2023. Mu byabaye muri iryo joro byinshi bivugwa byabereye mu rugo aho Perezida Kayibanda yari atuye mu mujyi wa Kigali. Ikibazo nyamukuru twashamikiyeho ni ukugerageza kumenya niba iyo kudeta yari yateguwe cyangwa niba yaratunguranye, nibande bayigizemo uruhare, bagira icyo bayivugaho, abo yagizeho ingaruka zihutiyeho bavuze iki. Rwanda, Abanyarwandakazi, nimutege amatwi mwese iri jambo rikomeye mugiye kubwirwa n'ingabo z'igihugu zakirwaniye bitari rimwe, zikagikiza umwanzi uko mubizi mwese, none kikaba cyare gitekamye mu mahoro. Nta n'umwe uyobewe ko kuva mu minsi ishize abantu bamwe na bamwe badakunda u Rwanda batangiye guhungabanya ayo mahoro, bashaka guca u Rwanda mo kabiri, bamwe ngo ni abahariya, abandi ngo ni abahariya. U Rwanda rutangira kudindira bitewe n'uko bamwe badashaka ku Rwanda ukomeza gutekama mu mahoro no mu bumwe. Uwari wanatorewe guca akarengane mu Rwanda ariwe Gregory Kayibanda, tukibishimira, yaguye mu nzara z'abatifuza amahoro y'igihugu, aribo badashaka kumva ko Abanyarwanda bose ari abavandimwe, ku Rwanda rudashobora kubaho muticiyemo uduce nk'uko bamwe bashatse kubigeraho bitwaza ngo baragira inama umukuru w'igihugu bakamugira imfungwa yabo, bamutegeka ibyakora byose niyo byaba binyuranyije n'ukuri n'urukundo Abanyarwanda bose bagomba kugirana. Uwo mwuka mubi wazanywe n'abadakunda u Rwanda wari ugiye kurenza urugero. Muri iri joro u Rwanda rwari rugiye kugwa mu byago rutari ruteze kuzavamo. Abo bihaye kugira umukuru w'igihugu inama bari batumye aroha igihugu cyacu, mwese muzabimenya neza mu minsi iri imbere. Mu bantu benshi batuganiriye ntibyashobotse kutubona, abari kwa Perezida Kayibanda muri iryo joro ntibakiriho. Mu bahafi bagize icyo bavuga twabonye Colonel Laurent Serubuga wari wungirije umugaba w'ingabo zakoze coup d'etat niwe twahereyeho, atubwira ko General Major Juvenal Habyarimana yakoze coup d'etat bimubwiririye. Abivuga niba wabimbwiye ati numvise aka pistole ka 635, ntabwo nashyize muri iyo 635, nashyizeho ka pistole gatoya. Me yari yageze mu modoka yahasanze abantu benshi bicaye ando miserikereje kwa ni uko yatubwiye, kuko ntabwo twari tuharizwa nko n'ibyo yatubwiye. Nibyo njyewe yambwiye kandi yabidusubiriyemo n'abandi tumaze guterana. Noneho ahubwo yasanze Kayibanda ari utari muri abo bari bahari, rero batangira kumukwena nyine. Noneho hanyuma umwe aba yaramusimbukiye kumufata, niho mvuga danza ni reaction dojido amukubita hasi, abona ko umugambi ari ukumunetraliza ariruka abambe arasohoka yihuta. Ongeze ubwo avundagurika ageze mu ntuza, niwe wari ufite imbunda siroma niho yarasaga. Nibyo njyewe nibyo Perezida Habyarimana yambwiye kandi yabibwiye n'abandi bakamarade. None muvuga yuko saa yine mu masaha yine ariho yabahamagaye ageze muri eta majoro, mwebwe mugeze muri eta majoro mwagiye n'amaguru mumusangayo, mugeze muri eta majoro mwasanze Perezida Habyarimana yiteguye iyo coup d'etat yarangije kuyitegura cyangwa mwariciye murayitegurana?
nageze muri tamajor musanga dompani ninjira muri sekretari sinzi bari barigeze uhagera muri sekretari niho bambwiraga bati dusigire pistole yawe mbabwira nti ntayo nazanye noneho bati komeza ari mu biro n'ahantu rero na insanzwe nkorera bazi nkomeza mu biro ndakomanga aramfungurira donc en fait icyo mwita ngo mwese ngo yari yayiteguye cyangwa irapurira decision umuma yuko bari yarasanze abantu basa naho bari bamuteze akabacika yajyaga gukora iki kindi c'est la décision qui est devenue le coup d'état. La décision à laquelle nous sommes associés. Il nous a associés en fait les officiers supérieurs. Madame wa général Habyarimana Agathe Kanziga Habyarimana we avuga ko yari yiriwe muri préfecture ya Gisenyi aho yavukaga ategura ubukwe bwa murumuna we. Ce jour-là du coup d'état, je dirais, il n'était pas à la maison. Kuri uwo munsi wo kudeta icyo nakubwira ni uko atari yiriwe mu rugo yari yagiye iwacu ku ivuko ku Gisenyi gutegura ubukwe bwa murumuna we umunsi wose nabonye abantu bacicikana iwacu bamushaka ndabwira ko yajyanye n'abahungu banjye Jean Claude na Jean Pierre gutegura ubukwe yaje gutaha atinze mu masaha ya saa tatu z'ijoro nari narangije guteka ajya ku meza arangije ajya kuryama ariko namubwiye ko hari abantu baje kumushaka boherejwe na Kayibanda ngo bamuzaniye yagiye kuryama ariko ntibyatinze abantu bongera gutangira kuza bavuga ko bashaka kuvugana nawe kubera ko yari yatashye atinze ntiyashaka kuvuga ariko umuntu wa gatatu waje yari umusirikare arahatiriza avuga ko perezida Kayibanda ashaka kumubona yagiyeyo turamutegereza ariko yagarutse yihuta aje gushaka imfunguzo ze zo muri eta majoro aragenda ntiyagaruka ahubwo muri iryo joro umunyezamu yaje kutubwira ko ahari abasirikare barimo binjira mu rugo avuga ko atazi icyabaye mu bantu bavuganye n'ijwi rya Amerika hari uwatangaje ko yabonye General Habyarimana ari mu bindi ni Alex Kayigema wari uhagarariye umuryango gatolika w'abahinzi muri diyosezi ya Nyundo wabigusobanuye neza wari inshuti yacu umwarimu witwa Sebahunde murumuna burasanzwe Sebahunde muri yigishaga ku ishuri ryo ku Nyundo ryitwa Sanzari ubwo nimugoroba ku itariki ya gatanu twikwiganira niwe watubwiye uko uwo mukuru we burasanzwe ariko komiseri yamubwiye iyo nama yamubwiye ko iyo nama yabereye kwa Rwagashita kandi abantu bari bayirimo yatubwiye ati harimo perezida Habyarimana harimo Rizinde harimo Biseruka harimo na burasanzwe uwo mukuru wenyine icyo dutangaje rero uwo wose bahunde nyuma y'iminsi nk'itanu twaramubuze aragenda yari umwarimu turamubura yagarutse nyuma y'ukwezi agaruka afite ivatiri nziza n'umushoferi atubwira ati ubu ngubu yewe ndi muri serivisi turasinyuma kandi ndimwe mu bakomeye icyo nshaka kumenya no kugira ngo abumve ijwi rya Amerika batwumve neza urashaka se kuvuga yuko Habyarimana atari yaje gutegura ubukwe bwa murumuna we mu by'ukuri yantangaza ega birashoboka ariko kuba yagiye gutegura ubukwe urumva kwa Habyarimana ndahazi ndahazi mugasiza ndahazi rwose irambura ndahazi ariko kubona yari aje gutegura ubwo bukwe hanyuma saa sita n'igice akaba ageze ku Nyundo ese ubukwe bwari burangiye ntabwo nagenya neza wenda ubukwe bwari burangiye ariko kumubona ko twamubonye Colonel Aloise Simba umwe mu bari muri komite y'ubumwe n'amahoro avuga ko General Habyarimana yakoze kudeta akabahamagara yayirangije nabonye Habyarimana
Imana turamuhamagara twese kuvuga ko nawe prepe ku matari yiteguyemo twaruka itubwira afite niwe wenyine ushobora kutubwira uzi twariwe na nawe wenyine ndayeru wamenye uyo twari kuko abandi bahimbiye wari uhari Kayibanda yarapfuye bwabanda ko nawe Habyarimana yarapfuye niwe wenyine wazi uyo twari yabo kuko Habyarimana twese yaraduhamagaye niba yabonye abenshi baranditse ukuntu bagiye bahamagarwa nanjye narahamagawe n'abandi bose izo muri roje wita major nubwo nta muntu nta preparation yahabaye kuko iyo haba babyara abantu batwara abandi gukora inama ariko babarije bose barakubwiye ko yabahamagaye yahamagaye yatumyutse agasa ngo adushake ikomburiro jebo z'amajoro rubanda nawe narabudabibonye ndahitira we byanditse ko bamuhamagaye nanjye nuko baramuhamagaye wenda we yagiye atubwira ko yagiye kwa perezida Kayibanda bamuhamagaye bari biwe bamushaka ababivuga bose bavuga ibyo yababwiye ngo ntabwo bavuga ngo byaratateguwe kuko nawe yavuga yuko atari yabyiteguye hanyuma yarahamagaye turagenda ndongo nta preparation yahabayeho harabavuze ko abakoze kudeta baba barasabye perezida Gregory Kayibanda gutangaza ko yavuye ku butegetsi ku bushake bwe aranga ubwo byaba byarabaye ngombwa ko yoherezwa irwerere kugira ngo abone umwanya wo kubitekerezaho icyo gihe komite pour la paix niyo ya donc yari partage entre kumukuraho no kumubwira akirotira noneho bakamuhare les avantages d'ancien président ubwo noneho abyanze nyine niho nabari bari bavuga bati yakoreye igihugu cyane ntavu twamwigeza y'abaturage bazagera ngo mu butegetsi dushaka bageze aho baravuga bati n'ubundi niko icyo twavugaga nuko bamwoheje akareka imidugararo igakorera mu gihugu noneho baravuga bati ni ukumukura niwe batumye mu gitabo cyanjye mvuga intumwa nawe ibyo ngibyo ari mu gitabo cye General Rusate nawe aravuga ati bantumye kumubwira yuko yavuyeho hanyuma nyuma ya saa sita nanone mwongeye kumubwira ngo nasubireyo kumubwira ko agomba kugirwa oya ibyo ntabwo mbizi nawe ntawe urumva ko hari za mesaje za perezida yatangaga twarateranaga tugafata tukamubwira tuti ifo dore ko akorwa iki akaba ari wewe egizekita ni ukuvuga yuko mwakoze inama mwemeza yuko Kayibanda agomba kujyanwa irwerere hakozwe inama yavuze iti nta kundi twabigenza ibyiza no kumushyira areze akabitekereza none uko azajya umwohereza intumwa zimwibutsa iriya proposition ntacyo bitwaye nayemera nyuma n'iki tuziye tuza ibyo kuma izavantaje n'icyemezo tuzafata byaravuzwe ko igihe yari rwerere yarataramenya neza uwamusimbuye ku butegetsi nk'uko twabibwiwe na Commandant François Burasha wagiye kumuhata ibibazo ari kumwe n'umugenzacyaha Yusuf Kavaruganda tumaze kugera aho ngaho Kayibanda yarazi Kavaruganda yarazi Nyamwasa ndetse aparama n'uwo mutabazi yarazi aparama uwatarazi ni njyewe kuko yabajije ati uyu musore ntabwo muzi noneho mubwira ko nitwa ex sous-commissaire naka ubwo rero procureur amubwira ikimuzanye perezida Kayibanda aramubaza tese Kavaruganda ndagira ngo usobanurire neza ninde wakoze kudeta ndetse ni general major Habyarimana perezida Kayibanda arongera amusubirira bicyo kibazo kuko byagaragara ko atabaye convenge noneho wabonaga ko baziranye procureur aza kumubaza tese akimubajije ku nshuro ya gatatu amubaza tese imana perezida kuki wumva utari ngomba kukubisha kuki utari mu kubyemera perezida Kayibanda avuga mu gifaransa je m'attendais au pire iyo frase ntibayifashe umwe mu barindaga Kayibanda yirwerere Major Augustin Gatarayiha yatubwiye ukuntu yamenye ko Kayibanda yakubitwaga n'abamurinze ngeze irwerere nasanze yo ubwo hari nko mu mpera z'ukwezi kwa munani 2023 ngeze irwerere mpa
basanga umusaza prezida wa Repubulika Kayibanda bose barambira bati usaga twarambira ati uyu uzamurinde uzamurinde kwibwa gutwara do kumutwara murinde kutoroka murinde kandi yutubwira ikibazo afite nabanye nawe nk'igihe cy'icyumweru kimwe ibyumweru bibiri ntamubona ko yifungiranaga mu nzu rwose ntabwo yasohokaga ariko umudamu we naramubonaga none igihe kigeze nyuma y'ibyumweru nka bibiri sinzi ukuntu rwose nakomeje nesisita mbwira umudamu ariko rwose wamubwiye agasohoka agasohoka tukabonana tukaganira ni jyewe nakubeshye kandi rwose ndakubwiza ukuri wamusohoye mu nzu bwa mbere mujyana hanze ku zuba ariko yambaze nk'iminota nibura nk'ibiri turi kumwe hanze ikintu cyakurikiyeho rero narinjiye mu nzu nagarara muri salo n'umudamu we turi kumwe Kayibanda turamubona arambaza ngo ariko wowe kubera iki utankubita nakubeshye Venusti numvise nkubiswe n'ikintu kitarabaho numva ndumiwe numva mbuze yunja kuko byonyine igihe nabonaga kubana na perezida wa repubulika kubwanjye byari ishema rikomeye cyane kubona ari jyewe uri kumwe nawe umuntu nubahaga umuntu wari perezida wari umaze kundahiza nkabona turi kumwe nkabona ry'umucunga numvaga jyewe ahubwo ari nk'ishema rikomeye cyane kuba ndi kumwe na perezida wa repubulika kandi ry'umushinzi numvaga ari ibintu bikomeye ariko ambwiye iryo jambo nayo nabuze iyonjya mbura icyo mvuga mbura icyo nkora none abo bamugukubitanaga n'ibandi rero njyewe icyo nkubwiye cyo yarambwiye kuki wowe utankubita ntabwo nigeze na rimwe ngira reaction yo kumubaza ngo ubundi wakubiswe nande ubundi se kuki nagomba kugukubita nagukubitira iki nagukubita kubera iki nibaza ese buriya koko hari abantu bamukubise nge numvise gusa ari ibintu bindangaje birambabaza Kapiteni Apollinaire Bikorimana yari ashinzwe kwigisha siporo no kugorora imibiri mu gisirikare ubwo hari mbere ya kudeta muri 73 yatubwiye ko na bamwe mu bari bashinzwe kubaza Perezida Kayibanda baba baramukubise yashyize mu majwi Komanda François Burasa bari kumwe mu kiganiro navuze yuko muri za interrogatoire yayikoreye Kayibanda yaramukubitaga hanyuma aho ngaho avuze yaramukubitaga ku buryo na Mutabazi yigeze kumuha rumarike aramumubuza ati ntuzongere gukubita Kayibanda kuko abashaka basanga wahamya Major Katarayiha waracyariho n'uwabanda aracyariho na Nyamame ngo Nyamame ntabwo yamushinja kuko Nyamame nayo yaramukubitaga zaba nitawe yarapfuye ndagira ngo ahubwo mbere yuko tujya kuri icyo ngicyo muri za interrogatoire icyo ngicyo kuko abasimwe afemo nacyo amenye yuko mu byo natanze muri za réseaux sociaux icyo ngicyo kirimo yuko yakubise Kayibanda yamubazaga mukubita none ni koko François Burasa muri ayo mainterrogatoire mwakoreye rwerere warubahutse ukubita Perezida Kayibanda icyo kibazo giteye ubwoba ubanza bikora Imana hari ibintu yarose cyangwa se akicara ahantu akabyiyandikira ku giti cy'uko abishaka kuko ibyo bintu Kayibanda yabajijwe na procureur aho Kavaruganda njyewe n'abagenzi banjye twari mu bibiro iyo kwandika iyo gukora reportage ndetse na Kayibanda wari umukuru w'igihugu twese twubahaga ndumva mu gihe cyacu nta bantu bari bafite uburere bubi nk'ubwo bikora Imana ashaka kuvuga kuri njye cyangwa ku wundi uwo ari we wese mu bo twakoranye bikora Imana ntabwo nzi ibyamufashe nicyo gituma tugomba kujya mu rukiko kugira ngo ibyo bintu bijye ahagaragara n'ibyo bindi byose avuga tubishyire hamwe abe rubanda rubyumve turi mu bucamanza mu mwaka w'1976 amakuru amaze kumenyekana ko Perezida Kayibanda atameze neza Perezida Habyarimana yohereje muganga we bwite kumureba ibi twabitangarijwe na Colonel Luigi Simba umunsi wa nyuma Perezida Kayibanda yagize ibibazo bikomeye hanyuma turi mu nama ya komite pour appel international baje kubwira Habyarimana ko Kayibanda amerewe nabi hanyuma Habyarimana yohereza Dr. Akigene kuko niwe wari umuganga we bajya kumurebera uko
Kayibanda meze ajayo aguyeyo azaruha raporo akubwira ko Kayibanda amerewe nabi ko abantu bamukoreraga poste birukanwe ko pratiko mu basirikari bajya kumurinda birukanaga abakozi be ku buryo yagomba kwitekera kwishakira inkwi yo kwitekera hanyuma ariko ubwo tukohereza tukutera ko ingeneye ngo ajya kukureba tukutera ko ingeneye yavuyeyo yatubwiye ingene ko ameze nabi ko atagira umukozi agwese niba duhaye raporo ivuga yuko nta bakozi afite ko bamaze kuvuga ngo amerewe nabi twatekerezaga ko azamuha abantu bo kumufasha ariko yatekereza agapfa ngo najye kureba ibyo bintu kandi noneho abyiteho afashe abo bantu kugira ngo Kayibanda abone abamufasha. Icyo nakubaza Kayibanda ubwo amaze kwitaba Imana mwarabimenye aho mwari muri komite yanyu Habyarimana wabonye arabyakiriye ate afite Kayibanda apfuye twarabimenye batubwiye ko Kayibanda yapfuye turi mu nama ya komite nibwo yatumye uruko tugeza nyine turaceceka bigeza gutekereza ko Habyarimana azagira icyo akora hanyuma ntacyo kindi twakoze nta desiziyo twafashe ku mutwe ndamenye kuruta ko ndavuga ko nibuka ibyo ko raporo akingene yaduhaye ariyo yanyuma duheruka nyuma twaje kumva ko Kayibanda yapfuye nk'abandi bantu bose ntabwo twongeye gukora inama kuri ibyo ngibyo. Kayibanda amaze kwitaba Imana, Perezida Habyarimana yaba yarashatse kujya kumushyingura ntiyabyemererwa. Madame Esperance Mutwe Kagwera wigeze gukora muri Presidence akaba n'umuntu wakurikiraniye bya hafi ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana baraganiriye. Yamubajije niba yaramenye urupfu rwa Perezida Gregory Kayibanda. Namubajije nti nyakubahwa Perezida wamenye ute ko uwo wavanye ku butegetsi Perezida Gregory Kayibanda yitabye Imana. Arambwira ati umunsi yapfuyeho bambwiye ko yapfuye mu rukerera nabimenye mu gitondo mbibwiwe na Colonel Sagatwa nkibutsa ko yari umunyamabanga wihariye secrétaire particulier wa Perezida Habyarimana. Ati niwe wantelefonnye arabimbwira. Mbese ntabwo washatse gushaka kumenya igihe baramushyingurira ngo nawe uje kuba wamushyingura. Ati nahise mpamagara Kavaruganda Joseph. Icyo gihe ndakeka Kavaruganda Joseph yari perezida wa Cour Constitutionnelle. Nibyo, ni urukiko rurengera itegeko nshinga. Rurinda iremezo ry'itegeko nshinga. Ati nabajije Kavaruganda niba nshobora kujya gushyingura Perezida Gregory Kayibanda. Aransubiza ngo ne kujya gushyingura iyo mbwa. Ngo ntuje guhamba iyo mbwa. Mumbabarire ndabivuze ubundi mu biganiro nk'ibi hari n'ibigambo umuntu yavuga ati reka ne kubivuga. Washington, Ijwi rya Amerika. Amakuru yuzuzanya Ijwi rya Amerika yabashije kugeraho yemeza ko nyuma ya kudeta hafashwe abantu bagera kuri 60 baba baraje kuvanwa mu magereza atandukanye bari bashyizwemo bakoherezwa ku Gisenyi no mu Ruhengeri. François Burasa ari mu bahataga ibibazo hamwe na Capitaine David Mutabazi na Procureur Joseph Kavaruganda. Ntabwo nashobora kumenya ngo twatangiriye hehe, twagize dute, ngiye kukubwira uko byagenze. Ibyo tumaze gukusanya amadokima ashobora kudufasha gukora jete, baduhaye liste y'abantu ngo bari bafashwe mu ijoro ry'uwa kane rishyiriwa gatanu Nyakanga. Iyo liste sinibuka abantu bariho, ariko bari barenze 18. Abo ngabo nibo bari mu Ruhengeri amfete tugenda tugiye gukorera interrogatoire mu Ruhengeri. Tugezeyo tubanza kujya kureba kwa abo bantu uko bahari. Twaba dushushe naho turenze akantu wavuze yuko mwagiye kwa Perezida Habyarimana. Ntabwo mwabonanye muri Perezidansi, mwabonanye na Kanyaringwe gusa. Waje kuduha misiyo ni Kanyarengwe
wari uwa kabiri kuri Perezida Habyarimana muri Komite pour la paix internationale. Instruction yaduhaye nizo bari bamutumye. Ah, nizo Perezida Habyarimana yari amutumye. Nizo yari amutumye. Urakoze cyane. Reka no dukomeze tugeze mu Ruhengeri, mugiye mu Ruhengeri gukora nk'icyo abantu 18. Eh, tugiye kureba Abanyururu tugezemo usanga bameze nabi. Ubuzima uhagaze nabi cyane. Kubera kutarya cyangwa kura kuba kubiswe uko twabibonye mu Ruhengeri harakonje. Abo bantu bari basanzwe ari abakadre politiki n'abafunksiyoneri bahuye n'imbeho yo mu Ruhengeri batamenyereye. Kandi ibyo kuryamira bidahagije kugira ngo bikurinde imbeho yo kwisima. Bahura n'icyo nakwita stress, twabivuga mu kimu kinyarwanda ni ihungabana. Ihungabana, urabona nyine iby'intambara ngira ngo twese twabiciyemo. Nizo za kudeta burya zigira isano zibituma abantu bahungabana. Dusanga nta muganga bafite. Dusanga ibiryo kurya ntabwo bihagije. Dusanga rero tudashobora gukora akazi uko bari bameze. Twasubiye i Kigali. Chef d'équipe turicara turabisuzuma, dusanga tudashobora gukora akazi nk'abantu badafite ubuzima. Muri make bari intere. Bari intere. Abantu ba mbere bazimiye byavuzwe ko biciwe mu Bugesera bakajugunywa hitwa mu Rwabayanga, bikozwe na Lieutenant Simon Habyarimana. Colonel Laurence Rubuga niwe wari wungirije umukuru wa Etat Major, aravuga uko yabimenye. Lieutenant Habyarimana mbona araje amate ati mvuye icyanguko, ati hari abantu munyarukikwa mpaye ngo tubabarize ino i Kigali, ati kuko perezida y'icyanguko nta security ifite. Hanyuma ni chef d'état major yakohereje muri misiyo, ntugomba kumukorera nibura raporo somere ibyo wakoze ugezeyo, ikikuzanye n'igihe uzasubirirayo, ni kugira ngo tumenye niba twagusimbura, kuko za dosiye z'iwawe zigomba kutadindira. Ati ndabikora. Komo le chef de bureau bakwa surtujede yakoraga raporo directement chef d'état major, ntabwo namubajije ngo se warabikoze cyangwa niba bikoze. Hashize nka 3 semaines le président niho yambaza gatese Lieutenant Habyarimana yakubwiye ko abantu yavanye icyangugu yabajyanye mu Bugesera. Ntacyo yambwiye mon général. Ati se batware prefese batware ambwiye ko ngo yabishe akabajugunya mu Rwabayanga. Wari prefe wa Kigali mu mwaka w'1974 wigeze no kuba ministre w'ubutegetsi bw'igihugu ku butegetsi bwa Perezida Kayibanda, yakoze raporo ayiha ababishinzwe uwo nandere ya se batware. Se nari prefe i Kigali, noneho nza kuza kubona raporo ya burugomisitiri wa komine Gashora avuga ko hari abantu benshi bari mu rugo rwo. Nubwo mbabwiye abasuperevo uko ari batatu bamarezo mo bose barapfuye, abo twari kumwe icyo gihe. Rero tujya ku rwego Rwabayanga tujya kwareba ikimwa, dusangamo imirambo imwe ndetse n'indi izatangiye kuyikura. Kubyo fije ushobora gisa n'icyasibye kubera ibintu bagiye bazugunyamo bagisugunyamo, ariko abo bantu umubare bakigaragara n'imibiri yabo ni iki, ariko ntabwo sinakubwira ngo ukuntu bari bameze. Hari abo wamenyemo ko benshi mwari mwarakoranye wari ubazi? Washington, ijwi rya Amerika. Murumva ijwi ry'Amerika ku bagitangira kutwumva, turimo gusubiramo ibikuru byaranze ibiganiro 2022 kuri kudeta yabaye mu Rwanda mu mwaka w'1973 igakuraho Repubulika ya mbere. Mu baduhaye ubutumwa hari abatangaje ko mu banyapolitiki bari bafunzwe, hari abiciwe mu Ruhengeri cyangwa se ku Gisenyi bavanwa muri gereza, byiswe ko bimuwe ntibagaruke. Colonel Stanislas Biseruka niwe wari komanda w'ikigo cya Ruhengeri mu mwaka w'1974. Bya bintu twe
sofistiqué. Kuko urabona do monete defite nuza ira ku fi constitution rengeri. Kugira ngo ufate abazirikare bavaye muri fi constitution bajye mu yindi. Ahunga ko ugomba kufite autorisation hejuru. Mhm. Ikase no kugira ngo bahereje nuko uri mu yindi ababizi. Bo ariko kandi hagataho n'ubye ngo nabantu gusaba bari bari mu hari hatyo nabandi. Nuko nyine patete le teneme bakoresha ndiranye ni gutyo. Ariko iravuga beaucoup de téléphone kuko hagataho habaga hari na donc ndiko neza nyi nuko ako do route habaga za echange za bantu z'abapire. Mhm. Za echange. Mhm. Donc bakabaro prepare no ki penote ki. Mhm. Kandi kutashobora kuba dute se ni bande bakoze iki ni bande babatwaye ni bande. Mhm. Ariko kiwe ni gusa nuko ngo nti uko gusa bavuga kuti babatwaye babagiye kuri point B kuva kuri point B kugeza kuri C na D na C akabaye nabandi bari angere. Donc ntago ari abantu umwe cyangwa babiri bafuye kuvuga ngo zana ubantu ubashye kugiti ubaraza cyangwa giruke. Donc urumva ko ari ibintu cyetetetetetre gikokte. Ntago ari ibintu byavaye ko kuvuga ngo ni ibintu byo gufata komisa ngo fata abantu bajyana abantu bagezana akandagira. None se rubugwa kuvuga ko yanuze yakohereje amafaranga ayi mafaranga koko warayabonye wowe aho icyonzi urumva aho icyonzi nanavuze no mu rukiko ahubwo nduko abo bantu babaye rusi bababwira yuko ariko c'était une pour kugira ngo baza kipinge sokere. Mu byavuzwe abicirwaga mu nzira bajya ku Gisenyi bamwe bashyinguwe mu bigogwe nk'uko bivugwa na Protezi igira nyirazo wari Perefe wa Ruhengeri mu mwaka w'1974. Simbizi niba hari ababigeze bahishyingurwa Nyamagumba uretse iteka nabo bajyanaga n'ibyo bakoraga babikoraga nijoro. Ziko numvise ko hari abantu bahambwa hitwa Mukagohe. Mukagohe ni mu ishyamba riri hagati urabona ikigo cy'abasirikari kiri mu bigogwe ndaruzi ni hafi icyo kigo cy'abasirikari mu bigogwe niyo babajyanaga. Ibyo byaje kumenyekana nyine aho u Rwanda bamenye ko abo bantu babishe aho bajyaga babajyana naho ngaho niho babiciraga ku Gisenyi sinzi hariho simbizi nk'uko nakubwiraga sinzi niba Perefe Nshunguye nka yaba hari ikintu yamenye cyo no kubapa. Justine Mugenzi wigeze kuyobora ishyaka PLR tavugaga rumwe n'ubutegetsi mu mwaka w'1976 yarafungiye muri gereza ya Ruhengeri avuga uko yabonaga baje gutwara imirambo yabishwe n'inzara kubera kutagaburirwa. Yazanaga ibiryo twebwe tukarya abandi akabihorera bigera bityo kugeza ku munsi wa cumi abantu bamaze kuba imirambo rwose batagishobora no kuvuga kuko mbere babanje kujya bahagarara ku muryango umuntu akavugana n'uwo hakurya ye bacije mu kadirisha hanyuma nabyo bigenda bihora hasigara nta muntu wagira ngo nta muntu wa umunsi nko ku munsi wa cumi cyangwa cumi n'ibiri nibwo baje kuza basanga munsi y'urugi hari amaraso ubwo bakwiye kugira ngo barebe ibyari by'ubwo hari kuri sinire y'uwitwa Mivumbi Damian basanga sinzi aho yavanye akembe basanga yari ikase umuhogo cyangwa umutsi wo ku ijosi arayabanza avira hejuru yikarayiye hanyuma aratembagara. Ubu rero waratambukutse haca igihe nta wundi nta yindi serire bakinguye dutazanta cyo kora se bagara yarazaga kingura akarunguruka akareba uko umuntu ameze nta kumuvugisha yasanga yarapfuye agakingura akazana umunyururu uzanye ibyo guteruza yazanaga umuntu umwe akabitunganya agashyira ku ngorofani akajyana abandi uwapfuye mbere yapfuye ku munsi wa 31. Abapfuye mbere bishwe n'inzara koko ni umunsi wa 31. Uwapfuye nyuma y'abandi n'umukobwa rukumbi wajyanye n'abandi Anyeshe Kabarenzi witabye Imana nyuma y'iminsi 52 atarya. Hagati ya iminsi 30
tatu numwe na mirongo ine nine nibwo abandi bose bapfuye hasigara umugore Agnese undi wapfuye nyuma no uwitwa Louise atari Louise twagira Yesu sesa niwe wapfuye nyuma mu bagabo hanyuma Agnese apfa ku munsi wa 52 ibyo kuvuga ko yari afite amayeri yo kuvoma amazi ntukubeshya kuko aho bavuga ngo yavomaga amazi keretse yafite yabaga afite ikise umugozi w'umurunga yaje ubunyayukaza muzana amazi bavuye nkubwiye uko ibyo bintu bitabayeho bayicaye barabanza bakajya bataka ese bagari yaza bagataka bakabisa n'abamwinginga bati nyabuneka tubashize akitambukira akagenda yapfuye afite imyaka 26 asiga umwana w'umukobwa bamubujije kurera afite icyumweru kimwe ubu yarakuze arashaka arabyara araheka ni Dr. Christine Uwimana watubwiye uko yakirya amakuru ku rupfu rw'umubyeyi we icyo gihe nk'icyumva yewe nk'umwana w'umubyeyi wahohotewe akicwa urubozo nagize amarangamutima avanza yagize agahinda kenshi n'umujinya wo kwibaza impamvu kiremwa muntu kibabaza kibigendereye ikindi kiremwa muntu nka kariya kageni hanyuma kandi ngira n'amarangamutima y'ibyishimo n'icyizere igihe numvaga abari bazi umubyeyi wanjye bavuga ubutwari bwe ubumanzi bwe ubupfura bwe kandi nibuka ko habayeho ubutwari butangaje bw'umubyeyi wandeze na bamwe mu muryango bamfashije nk'abandi bo b'umuzima naribarutse n'abuzukuru ba Kabarenge none se nk'umuganga wize ibyerekeranye n'indwara zo mu mutwe ibikomere by'umutima by'umwihariko ibikomere biterwa n'amahano nk'ariya ikiganiro nka kiriya kikwigisha iki ubwicanyi nka buriya burenze kamere butera ihahamuka ku babukorewe babibonye ndetse rimwe na rimwe ku miryango yabo cyangwa abo bakomokaho amano nkariya buriya aba ari nk'aho ari mu nkangara ipfundikiye ibitse ahantu kure cyane umuntu aba adashaka kubona ku buryo umuntu akomeza kubaho atayitekerezaho cyane ariko nanone ayo mahano ushobora gusanga afashe umwanya wose asandaye ahantu hose haba mu nzuzi cyangwa mu mibereho ya buri munsi bigatuma rimwe na rimwe umuntu nta kintu na kimwe ashobora kwigezaho nubwo Dr. Christine Uwimana yari azi nyina ntiyari azi se ndetse umwe mu nshuti zanyeshe Kabarenzi Cecile Mukabiganda byari bimuhangayikishije ubaho yatangiye kumva nyine tuganira amubwira ko nari mfite ya nyina ubona ari umwana unisanzuraho ejo bundi yahoze ambwira ati anyereza amafoto y'abana ndababwira nti ubutaha ndagira ngo nzayoherereze akantu k'ubuhamya ka nyina mbabwire ukuntu yari umuhanga kumbwira ngo nyine n'abo bana bajye bumva ko nyina afite aho akomoka umwana rero cyakora cyo ni ugukomeza abantu kwereka nyine ababishoboye bakamuba hafi ubuzima ntabwo bworoshye ariko umubyeyi wamuzanye yari yaramwiyumvisemo yaramubwiye umubyeyi mwiza gusa yambwiye ko atigeze amenya iby'amakuru ye rwose nawe ari ibintu n'ubu bikimukomeretsa no kumenya ibyo bya nyina yabimenye tare kuko aho yakuriye yari azi ko uwo ari we nyina ati gusa tugiye gukora ikizamini cya leta kumwe kera bashakaga ibintu by'amatike twizeze bakajya kuzana niho ngo yibonyeho icyo kibazo urumva umwana ugeze mu mwaka w'ibaruwa 8 aho rero nyuma rero ariko yumva byakiriye uwo mwana rwose cyane cyane ku bw'uwo mwana rwose nta kintu wumva ababaye abimenye byaba ari amahoro tuzamufasha
ibyo twemeye twarabikoze ijwi irya Amerika yakoze ubushakashatsi bwimbitse yitabaza ikigo Unité de Génétique Forensique kiri mu mujyi wa Lausanne mu Busuwisi ku itariki ya gatandatu Ukuboza umwaka wa 2020 dutangariza Dr. Christine Uwimana umubyeyi we dore uko yabyakiriye. Ndishimye cyane icyo ndimo gutekereza ni ukubyina abanzi banzi ko nkunda kubyina iyo nishimye ndagira ngo rwose mbashimire abantu mwese mwishimanye nanjye kumenya iyo nkuru nziza nari ntegereje imyaka n'imyaka nagira ngo mbabwire ko mbakunda nanone kandi mbashimira cyane kuba mwashatse kubingaragariza. Nkubwira ko ikiganiro kizarangira amenye papa wawe wigeze wemera ko bishoboka kubwo abantu reka nkubwire Venice numvaga yuko bidashoboka nari narakuye ya maso ariko gyeri ibintu binaniye njya mbwira Imana nti nakoze uko nshoboye ahasigaye nahawe ubwo rero ntekereza ko kubw'Imana natekerezaga ko yabijyamo inyuze kuri wowe inyuze kandi no wabisabye kandi nifuza gushimira cyane muri iki kiganiro. Igisubizo wari umaze imyaka utegereje urakibonye hazakurikiraho iki? Imana ni igitangaza rero ntabwo nari nzi ko hari ibi biganiro birimo gutegurwa mu byaha 2023 kuko njya numva amakuru yo mu Rwanda nagiye kumva numva hari ibiganiro bihita byo kuri kudeta ya 2023 mbitega amatwi kugeza ubwo mpuye nawe Veniste nshimiye Imana ndavuga ko twahuye kuko ukuntu twavuganye ni nkaho twabonanye imbona nkubone. Igikurikiyeho rero ni ugutegura umunsi mukuru wo gushimira Imana kandi ngaha icyubahiro abo navuze bose ababyeyi banjye bombi b'umubiri ababyeyi banjye bombi bandeze n'abandi babyeyi ntarondora ahangaha banyitayeho. Icya kabiri nishimira nifuza gushimira abo mu muryango n'inshuti zanjye bakiriho kuko burya ni byiza no gushimira n'abakiriho kuko nibo bakomeje kungaragariza urukundo ruzima. Ndacyafite amarangamutima menshi yerekeranye n'uko namenye umubyeyi wanjye muri makeya biracyari bishya kuri jyewe nikibabaje n'uko nawe nyine yahohotewe ariko icyangombwa n'uko muzi nkabanze inkomoko yanjye. Ubu nzishimira cyane kumenya uwo yari we noneho nkamwandikisha mu byangombwa byanjye ahari handitse ise utazwi hasimburwe nyiri wakwe Godefroy. Abanyapolitiki benshi bafunzwe bakaza gupfa bari mu maboko y'inzego za leta hafi ya bose bari barengeje gato imyaka 30 abandi bari muri za 20 n'indi bivuze ko abagore babo bapfakaye bakiri bato basigara bakubana bonyine ngo barera abana babasigiye urugero n'urwa Cecile Nabagwera umupfakazi wa Dipe Hodadi wari umunyamabanga wihariye muri presidansi. Kwaciwe n'abapati nawe ntabwo tuzi urupfu rwabaga abapati nawe uruzi twakiriye mu mitima nsigara n'abana ari batoya ariko twarabareze barakuze turashaje twebwe turananiwe nta kundi. Muri ababyeyi b'indashyikirwa mwakoze akazi gakomeye cyane cyane Imana yaradufashe none se wowe umugabo yapfuye kuri 31 nagiye nsigaye mfite 25 abantu urabarera urabakuza imyaka 3 ndafite umwaka umwe icyo gihe wari unakuriwe ari mu nda ubu ni padi. Imana imuha amahoro n'umugisha aribabariye bihagije tudafite n'umuntu udusangiza umubabaro wawe. Waranyumva? Ndabumva. Twarababaye birenge ry'ukwemera ariko nta kundi nabwiye nabwe nsenka nari umupfakazi rwose ikivuga ni mu gihe abagabo bari muri gereza za Ruhengeri na Gisenyi imiryango yabo yaciriwe muri komini aho bamaze imyaka irenga 5 nta wurenga umutaru atabifitiye uruhushya. Asteria niyo yita umupfakazi wa kapiteni Dominique niyo yita wari ushinzwe umutekano wa Perezida Kayibanda avuga ko yemerewe kuva muri komini mu mwaka w'1978. Muri ibyo bihe byo gufungirwa muri komine nabonye urupapuro rwavuye kwa prefe nduhabwa na komine ko nagombaga kutarenga komine ni nko gufungirwa muri komine sinashoboraga kuhava ntafite uburenganzira
sinashoboraga niyo byabaga nko kwivuza najyaga nitaba buri kwezi najyaga igitarama kwa muri service ya Ransenyuma kwitabayo nabikoze imyaka 5 namaze muri commune ya Kavukire urumva nabyo byari ikindi kibazo kitanyoroheye na ahantu mu birometero birenga 50 kuhagenda n'amaguru ntibishoboka no kugomba gutega imodoka nagerayo kandi nta kintu bambwiraga kidasanzwe kwabaga ari kugenda ngatora umurongo aho ngaho nkahirirwa nitumirirwa nicaye igitarama kuri service ya immigration nta kintu bambazaga nta kintu bambwiraga uretse kumbwira ngo uzongera ugaruka ukwezi gutaha wigeze wongera kumubona kumuciryera kuva yafatwa kuri iyo tariki ya 5 z'ukwezi kwa 7/73 duherukana mu iryo joro ambwira ati ngo mu mujyi bimeze nabi nitabye kureta major ubwo niyo nibwo bwa nyuma namubonye agenda abanyapolitiki n'abasirikare bakuru bagera kuri 60 mwabyumvise baguye muri gereza Alphonse Hakizimana wakoraga mu biro by'igihugu bishinzwe iperereza nyuma ya kudeta avuga icyo abiziho niba kugira ngo kwandika ngo yarapfuye yaza uzi ko yarafungiwe aha ubwo si uzabimenya naho uzabibwirwa nk'abantu none si wowe uyu urebye usanga abo bantu ninde batangaga itegeko kugira ngo abo bantu bicwe boku benshi byabagara perezidansi kamena byabagara perezidansi noneho bikaba egizekitive amategeko yavaga muri perezidansi ara perezidansi abusolimo ariko se Muzehe Hakizimana ubu urashaka kumbwira yuko perezida wa repubulika Habyarimana ari watangaga itegeko ngo bajye kwica umunyapolitiki koko nesi perezida wa repubulika abwiye degiteji na duasirote ndashaka ko iki kiba hari ubwo camaru isogonga ariko bandi bavuga yuko ahubwo rizinde yabamwicanye na Habyarimana yavuze yuko babamwicanye kuri zinde yagendaga akabica Habyarimana atabizi bituma nuko oya ahubwo icyo gihe profite y'intumwa imwe gusa iturutse ya perezidansi noneho wa wundi warabuze uburyo agaprofite niba bakubwiye umwe ukica babiri cyangwa batatu kandi bari bakubwiye umwe vous profitez de ce que la mission venait de la présidente. Iyicwa ryabo ryamenyekanye mu rubanza rwiswe urwarizinde na bagenzi be rwabaye muri Kamena umwaka w'1985 Major Théoneste Lizinde n'abagenzi be 12 bahamijwe icyaha cyo kwica abo banyapolitiki bagihamijwe n'urukiko rwari rugizwe n'abantu batabifitiye ubushobozi nk'uko bivugwa na Oreya Mukangabo wari ushinzwe abakozi muri Minisiteri y'Ubutabera abacamanza baburanishije ruriya rubanza perezida w'urwo rukiko icyo gihe yari visi perezida w'urukiko rwa mbere rw'iremezo rwo ku Kabaya nyuma ahabwa intera yindi aba perezida w'urukiko ashyirwa mu rukiko rwa mbere rw'iremezo rwitwaga rwa Ruhengeri ari narwo rwaburanishije nyine urwo rubanza abandi bacamanza umwe yari umudatirografe yitwaga Doromo Dismas ndabyibuka cyane kubera ko yari umudatirografe kandi yari ageze kujya muri Rotrese hanyuma undi uretse gato umushyira umudatirografe mu mugira umujuje mu mushyira mu rukiko nka ruriya ubwo bisobanura iki ntabwo njyewe nabasha kubisobanura kuko njyewe ntabwo nasobanukiwe impamvu twamushyize mu bacamanza kandi amategeko ntiyabyemeraga ubundi muri 1982 igihe habaga ivugururwa rya sitati y'abacamanza abari basanzwemo bagizwe abacamanza hari uburyo ndetse itegeko ryabiteganyaga ariko nyuma yaho ubundi nta muntu wabaga adafite nibura amashuri ya imanite ibyo twita rezimanite amashuri 6 yisumbuye cyangwa 7 washoboraga kwinjira mu bucamanza ntawe rero ntabwo yari abyujuje ntabwo yashoboraga kuba umucamanza ni nde wamutoranije yatoranijwe minisitiri niwe wavuze ati amazina ntaya hari poromosiyo zagomba gukorwa inama nkuru y'ubucamanza tugomba gutegura ubwo nyine n'abo ngabo
nawe yaje muri abo bahamijwe icyaha hari abasivili batari abakozi ba leta ndetse batari n'abasirikare abo ni Desire Mpana Umusingo Alphonse Ndegeya na nkunda bagenzi Paul Sekyugu abahamijwe icyaha barajuriye ariko ubwo bujurire ntibwaburanishwa leta yatanze impuzamarira ariko imiryango y'ababuze ababo irakibaza impamvu itahawe imirambo yabo ngo bashyingurwe mu cyubahiro Albert Bizindori ni ubatwaza ijambo kuri njyewe hari kuba baratwiciye ababyeyi bakabica amwe ni kari akageni ariko ntabwo twebwe tubifata ko ari icyaha cyakorewe twebwe gusa tubifata ko ari icyaha cyakorewe u Rwanda rwose icyaha cyakorewe mbere na mbere abo basize icyo cyaha ubu ngubu twumvise ryari abana abantu baturuka mu majyaruguru y'igihugu bavuga bati abanyenduga ntibadukunda kuko bavuga ngo twabiciye abantu abanyenduga ibi nibi bavuga ngo twabiciye abantu ntabwo abakiga bigeze batwicira abantu abatwiciye abantu ni abantu bazwi bafite amazina bashobora kumenyekana responsabilite za buri muntu zikagaragara ntabwo rero imbabazi ari twe zisabwa gusa n'imbabazi zigomba gusa icyo cyasha cyo kwitwa ko bisha abantu batigeze bica imbabazi zigasabwa igihugu cyose biciye abantu bakicamo nuko tubibona bo kujya babigarukiriza kuri twebwe gusa me bajye babitekereza batekereza igihugu cyose batekereza n'akarere bateje buriya busembwa bateje urubwa bateje uki kibazo nuko nguko bagomba kucyumva ntibakigarukirize kuri twebwe gusa muri ibi biganiro ikintu cyagaragaye cyatanzwe ubuhamya kandi gitanga ubuhamya n'abantu batandukanye n'uruhare Perezida Habyarimana ubwe we yagize muri kiriya gikorwa cy'ubwicanyi ndabivuga vuba vuba Serubuga aho yivugiye muri bino biganiro ati ni Habyarimana ki coordonate niwe bahagara po Simba kurikirana avuga ati komite y'umwe n'amahoro ntawe yari ihuriye n'ibyabaye ifatwa n'iyicwa byari hagati ya Perezida Habyarimana Etat Major na Renseignement Seba twariyongeraho ati ko hapfa umuntu umwe babiri cyangwa batatu Habyarimana ashobora kugira abihungira ariko abantu bangana kuriya ntashobora kuvuga ko atabimenye atabitangiye urushyi Serubuga yongeraho iratemanyaje yaduhaye yo kuntu Perezida Habyarimana yahembye Lieutenant Simon Habyarimana wagiye guhoterera abantu mu Rwabayanga akamuhemba buse kujya kwiga i Burayi nkiriwe mvuga ukuntu Serubuga avuga ko yashatse kuvugira Nzanana akabitunganyirizwa reka ndekera aho ngaho ibyo byose ni ibyerekana byari ngombwa ko abantu babona infrastructure yubatswe kugira ngo bari abantu bicwe noneho ni infrastructure aho yaganaga uwayiyoboraga uwayishakotaga uwahabwaga raporo n'uwatangaga amabwiriza Ambassadeur Max Segasayo mu mwaka w'igihumbi 1994 yarahagarariye u Rwanda muri Canada ni naho atuye kandi yigisha ari mu gace ka Quebec Gatino asanga bariya abantu barishwe ntihagire ukoma kubera ko habuze inzego zigenzura imikorere ya leta bisoma nkuyemo nuko inzego zacu z'ubutegetsi zidashyitse kwe dufite amahirwe yo kuba tuba mu bindi bihugu tureba ukuntu ibintu bikorwa cyane cyane bihugu bifite demokarasi hari ibintu bita kugenzura imikorere ya leta ndumva ibyo byose byabaye iyo infrastructure zimwe rumaze kutubwira yashyizweho yashyizweho kubera ko nta nzego twari dufite zo gukontrola leta zari zihari ndetse ahubwo nakongera kuko n'abo bantu bose bishwe urubozo ntabwo ari ibintu byabaye umunsi umwe byamaze igihe hari ubwo hagombaga kuba hari ibimenyetso byabonetse yaba hari inzego zishinzwe kugenzura leta zikabibona zikagira icyemezo byandikaho zigatabaza zigatabariza ubutegetsi nabwo yari Habyarimana gusa akagirwa ijini niryo somo rya mbere nkuye inzego zacu tugiye ntizari zishyitse ni ukwizera ko nyine twabibana mu isomo tukafata ingamba zo kugira ngo tujye dushyiraho inzego zishyitse zo kugenzura n'imikorere ya leta ko leta ni abantu bose ntabwo ari umuntu umwe nyine igihugu cyacu kiracyari mu majyambere ariko urumva ko rwose ari ahantu tugomba gutemba tugana naho mwarimu Francisco Saver Gasimba Munezero wigishaga indimi n'ubuvanganzo muri kaminuza y'u Rwanda avuga ko ikosa ryabaye ari ukwisungana mu bikorwa bibi igihe abantu ari nk'amashyi bakomera amashyi umuyobozi utavuguruzwa nta kuntu babura kwisungana mu bikorwa bibi byo kwica mu bikorwa bibi byo gushinyagura mu bikorwa bibi by'aka
akarengane muri rusange kuba abanyarwanda ari nkoma mashi bitwara nk'inturumyi bitwara nk'abasamazi ibyo ngibyo bituma iyo bashishikarijwe ubugizi bwa nabi babwitabira ku buryo bworoshye urwego baba bariho rwose rero tugarutse kuri kuri Repubulika ya kabiri no kureba ukuntu ibyakozwe twagerageza kubiganiraho tukabisesengura noneho hakaba no kubabarirana kuko abantu ntibakwiyunga batababariranye ndagira ngo wenda ngeze nkubakurira inzira ku murima igihe cyose abantu badahunjwe n'umunzi uko nakwita umunzi umuyobozi urangwa n'ibi bintu bikurikira kuko nibyo twabuze kuri Kayibanda tunabibura kuri Habyarimana noneho bidushora muri kariya kaga u Rwanda rwagize umusesenguzi w'ibyaha by'ubugome nuko bikorwa Jean-Jacques Bosco utuye mu mujyi wa Vancouver muri Canada avuga ko ikibazo kizarangizwa n'abaziyemeza kuba abagabo bakavuga uko byagenze iyo turimo ubu ngubu tubivugana ugasanga ibyo Serubuga avuga Colonel Simba ntibitura we agomba kuba atayitabira ibiganiro ariko yagomye no kubizamo usanga abo bantu basa nkaho bazambabarira usanga bari nk'abacakara cyangwa se abagaragu b'umuntu umwe bazamba bari ntabwo mbasuzuguye ariko imyitwarire yabo bavuga ngo ni Habyarimana gusa ntitwari tubizi kandi twe tuzi ko aribo bafashe ubutegetsi kwa 11 bakayobora hafi amezi abiri araba minisitiri n'ibiki byose ahangaha ni cya kintu nita ko abanyarwanda bagizwe n'abantu b'inkomamashyi ntabwo akumva ko abantu 56 bapfa muri bano bakoloneli 11 n'ubu batubwira bakatubwira ngo ntabwo twari tubizi ngo twabyizeho rimwe gusa mu nama y'abakamarade ngwini ngo twumvaga Habyarimana ari mu nama ngiye kubivuga uko byakabaye ngo narizinde noneho wanabishungura ku munota wa nyuma ugasanga nk'uko uriya mugabo bizindori yabivuze ubushize ugasanga ahubwo bagiye gufunga abantu ministeri yari bashinzwe y'ubucamanza barayirukanye izindi nzego zashobora kubijyamo barazirukanye usanga gereza rasigaye irindwa na Habyarimana narizinde n'abantu b'umwiperereza kubaho ubuzima n'iryo somo rikomeye ryagaragaye Clarisse Mukunde Nteyi igitangazamakuru muri kaminuza y'i Montreal muri Canada akaba impuguke mu mihindukire y'ibihe kandi agakurikiranira hafi politiki y'u Rwanda ibintu bigomba kurangira iyo urebye igihe tugezemo tumaze imyaka irenga 60 abanyarwanda bicana bizasaba ko hagira abantu bagira ubutwari ntabwo byumvikana ukuntu abo bana bamaze iyo myaka yose hari abantu babizi abantu bagaceceka ibi biganiro byawe naho zisoma amagambo yabivuyeho abantu bavugaga ngo barakubwiraga ngo uriho abantu ngo uriho urateranya ngo usubiye inyuma ngo uzanye inzangano ntabwo uzanye inzangano hari abantu bababaye bamaze imyaka abo bantu bavuga ngo ugaruye inzangano ngo hagiye ngo ni ugusubira inyuma ni ukubera iki bariho bararwana kugira ngo ababigizemo uruhare inshuti zabo bene wabo bitabagarukaho kindi kandi icyo gihe ni ukwikunda kuko urapfukirana umuntu wababaye ceceka ureke bisohoke nimba hari icyo wafashamo bifashemo ariko reka umuntu warenganye n'umu victime avuge ni nacyo sinanyero ninongera kubashimira nanone ko mwahaye urubuga victime bakavuga ni nayo mpamvu bafite ibyo bikanabagaruka aho kugira ngo abantu bavuge ngo muceceke ahubwo barakwiye kuvuga no ibisohoke dutangire hasiro aka karengane tugahagarike ntacyo uramenya ubutaramenya ntacyo uzamenya niba utaramenya ibi byari bimwe mu by'ingenzi mu biganiro 2022 twabagejeho kuri coup d'etat yabaye mu Rwanda mu mwaka w'1973 ikava no gutegetse bya Gerigori Kayibanda ikabusimbuza bwa General Juvenal Habyarimana hamwe na Etienne Karekezi wabihagarariye mbifurije umwaka w'amahoro n'uburumbuke mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana murakarama uvukira mu bakire. What?